Nk'ibisanzwe nagarutse kubasa abafana aba siporo, mbararikire breaking news, amakuru meza cyane, umukinnyi wageze mu Rwanda kabisa Zanda, amakuru y'ibanga meza kuri Rayon Sport ndetse n'abakunzi ba Rayon Sport. Nizeye ko mwese muhari. Ese umukinnyi uzasinya ku munsi w'ejo waze gusoza ibiganiro ariko ari mu Rwanda kabisa? Uyu ni umwe mu bakinnyi bazakina umukino Rayon Sport ifitanye na Polisi mu gikombe cy'ubutwari kabisa. Tariki 28 z'ukwezi kwa mbere, azaba ari ku munsi wo kwa kabiri w'icyumweru kizakurikira iki ngiki tuzatangira ku munsi w'ejo kwa mbere. Ubwo ntabwo ari we wenyine, ariko hari n'abandi bakinnyi benshi cyane muri iki cyumweru bagera kuri batatu bagomba gusinya. Ndababwira ibya Fadi Bayo Aziz kabisa, bishobora kuba bamwe mu bayobozi ba Rayon Sport bashobora kuba babivuyemo kabisa nyuma y'uko yakomeje kugorana. Ndaza kubabwira uko bimeze neza cyane. Nize ko mwese muhari, ntihagire uva kuri uyu murongo wa YouTube yacu. Ngiye kubabwira kabisa uwo mukinnyi, ese bimeze bite, ubundi bihagaze bite? Ni umukinnyi ufite ibitego bitatu muri ekipe y'igihugu, assist imwe n'umupira wavuyemo igitego yatanze muri ekipe y'igihugu mu mikino 11 yagerageje guhamagarwa muri ekipe y'igihugu. Umukinnyi ufite imyaka 28, akaba yari yahamagawe muri ekipe cyane kabisa, muri ekipe akinira akaba yari ameze neza cyane muri iyi shampiyona aherereyemo. Ibyo byose urabikurikira hano. Ese bimeze bite? Nizere ko mwese mwiteguye neza cyane. Icara neza ushikame kabisa, Rayon Sport igiye gukora ibintu bikomeye cyane. Rayon Sport ko mbona bigiye kugorana. Ni umukinnyi ukina kabisa abanzamo titulaire indiscutable, titulaire ukomeye cyane, ni umukinnyi ubanzamo kabisa, ntabwo ari bamwe nka ba Fadibaye bamaze igihe kinini badakina. Uyu ni umukinnyi titulaire muri ekipe akinamo, ni umukinnyi utsinda. Right, ni umukinnyi ukomeye cyane ugiye kuba yamanuka. Nizeye ko rwose mwiteguye kuba mwakumva ngo bimeze bite. Umukinnyi wageze mu Rwanda yaje gusoza ibiganiro mu buryo bwa bwihishwa. Rayon Sport ashaka gukora ibintu byayo neza cyane. Ku munsi w'ejo arasinya, aratangira imyitozo ku munsi wo kwa kabiri cyangwa se kwa gatatu niba byakunze, ariko umukino wa Polisi afitanye w'igikombe cy'ubutwari azawukina kabisa. Reka dufate akanya gato, ubundi nze mbanyuriremo uko bimeze neza cyane. Reka dutangire babwire ngo umuntu wese utarakanda subscribe, uyu ni wo mwanya mwiza cyane. Zanda, reka basa twinjire murera tumeze neza cyane. Rayon Sport ku munsi w'ejo, nababwiye ko ku munsi w'ejo mu ijoro ryo kwa gatandatu, ejo rwose habaye inama ikomeye cyane y'abantu batari benshi biga bashaka ko bamanza kugura umukinnyi akamanza agasinya kwa gatatu. N'ubundi inama yo gukusanya icyo bita amafaranga menshi cyane, iyo nama irahari yo gukusanyamo icyo bita urufaranga rwinshi cyane kugira ngo bazagure abandi bakinnyi basigaye, ariko baramanza kubanza kwereka abafana ba siporo ko ekipe ihari, kubanza kubereka ko ekipe babone n'icyo baheraho babwira abafana ati muzane akanyenyeri, mugire gute, mwishyure. Ariko umukinnyi wa mbere yagize gute? Yasinye. Ubwo Zandani kabisa, nuko umugande ukomeye cyane, aya ma ekipe yasubiye isoko ry'Ubugande kabisa. Rayon Sport yagiye mu Bugande kabisa. Ni umusore uzwi ku mazina ya Vianney kabisa, Vianney C Kajogo kabisa. Abantu bagize imipira sinzi uko bazajya barivuga neza cyane. Vianney C Kajogo, umukinnyi ukomeye cyane ugomba gusinyira Rayon Sport ku munsi w'ejo kuwa mbere, bidahise yuko n'umumediateri cyangwa se nimero 6 midfielders kabisa agomba gusinya muri iyi minsi itari myinshi cyane, hagati yo kwa mbere no kwa kabiri. Rwose Rayon Sport irakora majabu kabisa. Uyu ni umukinnyi ufite nababwiye ngo afite ibitego bigera kuri bitatu na assist imwe muri equipe nationale, n'umukinnyi wahamagagwa muri equipe ya nationale y'Ubugande kabisa, akaba ari umukinnyi ukomeye cyane, umukinnyi rwose uhamagagwa muri ekipe y'igihugu y'Abagande, akaba yari yahamagawe muri ekipe CHAN. Uyu nawe rwose yari umwe mu bahamagawe muri ekipe CHAN y'Abagande, ni umukinnyi ukomeye cyane kandi uyu ni umukinnyi ukina titulaire stable muri ekipe ya, ndaza kubabwira ninyibuka, ni ekipe nayo imeze neza cyane hariya mu gihugu cy'Ubugande. URA kabisa, ni ikipe ya URA uyu musore aherereyemo. Ni umukinnyi wa uri titulaire kabisa, ni umukinnyi ubanzamo, ni umukinnyi ukomeye cyane. Uyu ni umukinnyi rwose ukina, apana bimwe byaba by'uyu musore. Fadi Bayo waramaze igihe kinini adakina, akaba yari ari guhenda Rayon Sport. Ubwo confirmed kabisa nuko umukinnyi wa mbere ageze mu Rwanda, yaje kumvikana na Rayon Sport mu buryo bw'ibanga ku munsi w'ejo. Abayobozi bari bavuze ko rwose bagiye gukorera akantu abafana Rayon Sport, akantu kameze nka surprise kabisa, akantu kameze rwose kameze neza cyane. Bakavuga bati: "Reka dutungure abafana Rayon Sport kugira ngo babone ko duhari kabisa," kuko abafana ba Rayon Sport batangiye kuvuga bati: "Se ko n'ubundi abakinnyi turi gukoresha ari abaguzwe na Jean Pierre ndetse na Patrick Namenye, ubundi iyi komite ni wagwana ni iki? Ubundi izanye, ubundi ko baje tuvuga ko bafite amafaranga, ubundi imeze bite? Ko nta kintu bari batwereka, ubundi imeze bite?" Ubwo rero bavuze ati surprise, abantu muzajya kumva mwumve ejo rwose umukino wa mbere hatangajwe. Ariko nabwira ngo hari abakinnyi rwose hagati ya nimero 6 ndetse n'uwo mukinnyi w'Umugande wari mu Rwanda. Hagati y'abo bakinnyi babiri, ku munsi w'ejo baratangaza umukinnyi wa mbere, bavuga ngo Rayon Sport umukinnyi wa mbere arasinye. Ku wa gatatu hari inama none izatangirwamo amamiliyoni kabisa, bazana umwataka ukomeye cyane, winger machachari, right, kugira ngo Rayon Sport ikomeze kumera neza cyane. Rayon Sport, icyo nakubwira ni uko Rayon Sport iki cyumweru irarangiza ibintu byayo byose kabisa, kuko Rayon Sport bafite gahunda ko umukino uzaba tariki 28 z'ukwezi kwa mbere, umukino w'igikombe cy'ubutwari bazahuramo na ekipe ya Polisi. Barashaka ko abakinnyi bagera kuri batatu bose bazakina uyu mukino kugira ngo abafana Rayon Sport bazahurure, Rayon Sport ibashe kubona amafaranga, right, kugira ngo Rayon Sport ibone amafaranga yo kuri stade. Abakinnyi bose Rayon Sport ifite gahunda yo kubagira gute, yo kubakoresha kuri uyu mukino, ubundi bikagenda neza cyane. Abafana Rayon Sport ubwo nimwitegure, ku munsi w'ejo muzajya kubona muri Rayon Sport inaze hanze kabisa amafoto, bababwira bati uwa mbere agize gute, arasinye. Nicyo nambabwiye muri Line Sport kabisa. Ubwo n'andi makuru ndagenda babwira uko bimeze, ariko na nimero 6 nawe rwose biri hafi ahangaha, biri vuba aha neza cyane. Umuwinger nawe biri hafi ahangaha. Rayon Sport abakinnyi bose yarangije kubarambagiza, igisigaye ni amafaranga, ni ukubishyura. Abakinnyi Line Sport irabafite, nicyo nabwira abafana Rayon Sport. Ubwo magingo aya ngaya kabisa no kwamenya ko Rayon Sport kabisa bameze neza cyane, ntari wasi kabisa. Umukinnyi wa mbere ku munsi w'ejo baramushira hanze. Ubwo uwa mbere kandi yageze mu Rwanda mu buryo bw'ibanga kabisa, avuye muri ekipe ya URA kabisa, ari titulaire indiscutable, ni umukinnyi ubanzamo kandi yatsindaga, ni umukinnyi ukomeye cyane. Vianney C Kajogo kabisa ni umukinnyi ukomeye cyane, umukinnyi w'ikipe y'igihugu, urumva ko aba atari umukinnyi woroshye neza cyane. Ngira ngo Rayon Sport ubwo plan, ubwo Rayon Sport za ndani zayo ziratangira ku munsi w'ejo, ishimisha abafana Rayon Sport kugira ngo ku mukino bazahura na Polisi abafana Rayon Sport bazitabire, bavuga bati abakinnyi bacu bashyashya bimeze bite? Kuko Rayon Sport plan yayo nabibabwiye ko ari ukubakinisha ku mukino bafitanye na Polisi, right? Kandi ikomeze nitambikire kabisa, mfite andi makuru ku mugoroba nshobora kuza kubanagamo indi breaking news kabisa. Amakuru yo mba nyafite, mba ndimo nshaka amakuru, nta kindi kintu mba ndi gukora. Ubwo ku munsi w'ejo murabona kibaruwa kabisa gisinywa kabisa. Nuko nsoje kabisa, mugire ibihe byiza cyane.